Ikoranabuhanga niryo rigezweho kugira ngo ribashe kureba hose, ariko igikomeye kurushaho ni uko ryo ridusigira n'ibimenyetso. Wenda ni gahunda ya leta, ariko se hari uburyo polisi yo yabanje gukorana n'abakiriye babo aribo bashoferi wenda kuri iyi case? Drone kuri hejuru irimo yandika amakosa. Système barihisha bakakwandikira. Drone iri hejuru irimo iranyandikira amakosa nta nakoze, ndi mu gihugu cyanjye, ndi mu kazi. Wihisha umuntu ukwihisha akakwandikira, urumva kwifuriza amahoro. Dufite ibyangombwa, ntitwemewe, ntidukora. Ngira ngo ahangaha icyambere umuntu akwiriye kwiga no kumva, ese ndubahiriza ibisabwa? Icyo ni kimwe. Cya kabiri, nintabyubahiriza niteguye ingaruka zabyo. Ntabwo abantu dukwiriye kuba dukorera ku jisho, cyo nta marangamutima rigira. Ni ukuvuga rifata amashusho n'ibimenyetso by'icyakozwe ku buryo bishingirwaho hafatwa ibyemezo n'abantu babyumve. Aho wumva drone zikora ni hahandi ubu ngubu hagenwe parikingi z'abamotari, ni hahandi hategura aho bahagarara badashaka guhagarara. Kubera iki bahanga? Icyo wakibabaza. Afande, umuntu ageze kuri parikingi y'abamotari agasanga iruzuye, agaparika hanze y'umurongo bakase, ariko kuko parikingi yuzuye akihengeka, mbese akihagika hafi aho parikingi yuzuye, uwo muntu aparitse nabi. Uyu mumotari uvuga ati ntibyagenze neza, hari uburyo buhari buri hagati ya polisi n'abamotari buborohereza. Ikoranabuhanga ubwaryo nta kibazo, ikibazo ni ukutubahiriza amategeko. Ubundi se ko drone idatekereza, yabwirwa n'iki niba imfoto insiga umugenzi cyangwa mpaparitse? Si bwo bwa mbere abantu bavuze ikibazo cyo kwandikirwa. Uyu munsi haravugwa amadrone, ariko bigeze bavuga mu buryo bwinshi buryo bandikirwa. Za kamera muhisha mu bihuru nazo none se ntimukizihisha se? Usibye ko abantu biyakiriye, ariko muracyazihisha. Ariko si ubundi zero bazitereka he? Ku muhanda. None se imodoka zikanyura he? Apana mu muhanda, nkoresha ijambo ku muhanda. Iyo hatari kuko ziterekwa nkaho Sofiya ihagarara, iyo twise Sofiya. Ese ubundi washyira mu gihuru igafata ifoto? Iriya buri iri. Urabona ireba hese? Irareba mu muhanda ariko iri mu miyenzi. Umushoferi yabwirwa n'iki ko ihari ntako nta nundi? Kuki batayiteretse hano? Aha. Ku buryo uturuka iriya yireba neza bakayishyira aha. Iyo umuntu aje gukomplaininga cyangwa kuvuga ko ibyo yakorewe bitemewe, asabwa kwandika email. Ese koko abamotari bose bagira email?